Muraho neza abakunzi ba Bazatoha TV, nongeye kubasuhuza. Uyu ni wa mwanya mbagezaho ibiganiro by'ubuvuzi bw'ibimera. Uyu munsi nabateguriye umuti ku bagabo badashobora gutera akabariro ku bw'impamvu ngiye kubasobanurira. Hari ubwo usanga abagabo kumva ngo umugabo baramuroze ntashoboye gutera akabariro, ugasanga baramuroze, bimwe bavuga ngo baramufatiriye adashoboye gutera akabariro. Ibi bintu uyu muti nawukoze kubera ko abagabo benshi cyane bamaze iminsi bari kunsaba. Iki kibazo kimaze gusenya ingo cyane, iki kibazo kimaze kugera ku rwego rw'indengakamere, ugasanga umugabo ashobora kujya hanze akabasha kugira icyo yimarira, ariko yagera iwe mu rugo, yagera ku rugo rwe yubatse, ugasanga hari ahantu aratsindwa. Abagore benshi cyane bararenganye, abagore benshi cyane bari gutabaza. Ibi bintu bimaze gufata intera ku buryo abenshi basigaye bari gusabana za gatanya. Erega uriya mugore nta kindi yaje gushaka, iyo iki kintu atakibonye ku rwego ashaka, ibyishimo mu rugo biba byagiye, nawe umutera ipfa, bigatuma ajya no kubishaka ahandi hanze. Yego rero mwa bagabo mwe nabateguriye umuti mwiza ugiye kubafasha vuba. Uba wararuzwe cyangwa se bimwe ngo baragufatiriye, rimwe na rimwe hari n'uburyo bishobora guturuka ku mpamvu z'umubiri cyangwa se impamvu z'akazi ukora, kwa kundi umuntu akora cyane ugasanga wiriwe mu kazi urabyuka ukajyamo, ibibazo ni byinshi, bityo ugasanga ibitekerezo byawe ntabwo biri hamwe, kuko niba udatuje n'umubiri wawe nta mbaraga uzagira. Izo mpamvu uko ari eshatu rero nizo tuje gukemura noneho bagabo. Uyu munsi ibintu biraza kugenda neza numara gukora uyu muti, kandi namwe bagore ngiye kububakira. Nta kindi rero uzakenera icyo bita igisura. Usanzwe igisura kiri mu bimera byiza cyane bifasha umubiri wacu. Ubusanzwe igisura kirinda amaraso, gituma amaraso agenda neza, atembera neza. Bimwe usanga hari abarwaye imivuduko, kiringaniza umuvuduko w'amaraso. Ikindi igisura gifasha ingingo gukora neza. Bamwe usanga mu ngingo ingingo zidakora neza, mu ngingo hari kukurya, igisura iyo ukunda kukirya ndetse hari abakirya nk'imboga, abandi bakakirya mu buryo bw'ifu, ufata ifu yacyo ukaminjira ku biryo. Yego naho iki gisura kiragufasha kugabanya isukari. Hari ubwo usanga umuntu afite isukari nyinshi mu mubiri, bityo iyo uriye imboga z'igisura cyangwa se ukarya cya gisura kivanze mu biryo watekanye n'ibiryo, iki gisura kibasha kugufasha kugabanya isukari mu mubiri. Ku bantu bafite ikibazo cyo guhumeka umumekero, uyu muti nawo ngiye gukora uraza kubafasha, kubera yuko mu byo turasangamo ko harimo tangawizi ndetse n'iki gisura. Ibi ngibi bigufasha guhumeka neza ku rwego ruhagije. Kindi gisura dusanga kirinda kanseri ya prostate. Aha ngaha rero tuje gushimangira noneho kuri cya kibazo cyacu. Wowe ufite intanga nkeya cyangwa se ufite ikibazo cya prostate idakora neza itihagije, aha ngaha naho turasanga iki kibazo cyangwa se iki gisura urakunda kukirya. Ahubwo reka ntabatindiye ngo uvuge nere gusobanura, kuko icyo nashatse gusobanura ni kwa bari abagabo batabasha gutera akabariro bituruka ku mpamvu z'uko baba bararozwe gufatirwa, ugasanga ngo baragufatiriwe mugabo cyangwa se ugasanga ufite ikibazo cy'umubyibuho ukabije, bigatuma utabasha kugira imbaraga mu gihe cyo gutera akabariro, cyangwa se nabwo ugasanga ni impamvu zikiza akazi kenshi cyane. Uzakora uyu muti mbabwire, ukeneye kunsobanuza cyangwa se ubwunganizi urahamagara kuri 0728 2557 kuri Bazatoha. Turabakunda cyane.
uzafata rero iki gisura ugende ushake tangawizi, ugende ushake ikawa yumye, nurangiza uzagenda ufate ikindi cyatsi dukunda kwita igiheha. Igiheha ni icyatsi cyangwa se ikimera kigiye kwitwara nk'ikibingo, ubundi ahandi bakita igishabingo, kuko muri makeya ntabwo ari urubingo ahubwo, kuko cyo kigenda kimera kikamerera hasi ntabwo kizamuka, kandi n'ingingo zacyo ntabwo ziba zifatika cyane. Muraza kukibona hano kuri kamera ku mashusho. Iyi miti kwarine rero niyo igukorera ibitangaza wowe mugabo, ukongera ukagira ijambo mu rugo, ukongera ukagira icyubahiro cyawe, umugore wawe akongera akakwishimira, akongera akagukunda, akumva yuko icyamukuye iwabo agifite. Aho wari utangiye kugira ute guta ijambo. Uzafata rero kiriya giheha nurangiza ukizane gisekure, uragenda ukagifatana n'imizi yacyo, biriya byatsi byacyo ugafata n'imizi yacyo, warangiza ukaza ukagisekura. Wamara kugisekura uzagenda ushake n'iki gisura, gisura nacyo uzakireba, uzagifata, uzafata ari amababi yacyo uzacyahira ari kibisi. Wibuke ko igisura kirababana, ugomba kugenda ukambara ga cyangwa se ukambara, hari uburyo wambara ishashi ukaproteje intoki zawe. Warangiza nacyo ukakizana, ubwo hose ugenda ufata umucamato cyangwa se ibiringaniye, warangiza ugafata kawa yawe, ya kawa yawe yumye. Wamara kuzana ya kawa ugafata na ya tangawizi yawe ukayizana ukayirapa. Ni ukuvuga ngo ibi ngibi ugenda ukora igipimo cya litiro. Igipimo cya litiro ni ukuvuga ngo niba ari tangawizi urashyira muri litiro, ushobora gufata tangawizi ebyiri yego, cyangwa se ukaringaniza. Twese dusanzwe dukoresha tangawizi ku buryo wumva itari nyinshi cyane, na kawa nayo dusanzwe tunywa icyayi ku buryo wumva nayo atari nyinshi cyane, byose uragenda ukamikisinga. Warangiza uyu muti wawe uragenda ukawuteka rwose, wamara kuwuteka ukawuterura, wamara ukawuyungurura neza, warangiza ukawutereka ugahora. Utangira kunywa uwo mwanya umaze guhora. Iyi litiro rero ugenda unywa tasi, bwo litiro uyinywa inshuro enye. Muti unywa mu gitondo na nimugoroba, washira ukongera ukakora undi. Ndakubwiza ukuri ko uyu muti ku munsi wa gatatu uri kunywa uyu muti, cyangwa se umunsi wa kane, umunsi wa gatatu n'uwa kane, uyu ku munsi wa gatatu kugeza ku munsi wa gatanu, umubiri wawe ufite imbaraga, umeze neza. Ikindi, iyo ushaka kugira ngo uyu muti wawe noneho ube urangiza, uragenda ugashyiramo ubuki. Aha ngaha ubasha kugenda muri ka gakombe k'agatasi ukajya ushyiramo ubuki ibiyiko bibiri, ukanywa umuti wawe neza. Uyu muti urawunywa, umubiri wawe ukongera ukagira imbaraga, kandi ubuki mwese murabuzi ko ari bwiza mu mubiri, bwiza mu mubiri. Ubuki butera umubiri kugira ubudahangarwa. Uyu muti wawe ubutunganyije neza ku buryo iyi minsi itatu itanu iwawe mu rugo biba byakemutse, ubundi ugasohoka uri umugabo wuzuye, ugatangira kugira ijambo iwawe imbere y'abandi bagabo. Rero mugende mukore uyu muti, muzambwira ibyo gutera akabariro, kwa kundi utera agaturu kamwe ukibura. Ndakubwije ukuri ko uzajya ukora unanirwe, uzajya ukora atatu, ane, atanu, ku buryo umugore wawe azajya akubwira ati rwose ahangaha bimeze neza. Turabakunda cyane, ni njye Bazatoha, inshuti yanyu, inshuti ya Kadasunga. Namwe bagabo twabibutse nk'uko ubutaha naho tuzakorera abagore.